Nitwa Mbanzabugabo Kandida. Ubushize twateguye urukwavu, twateguranye urukwavu. Uyu munsi rero tugiye gutegura umugati urimo salade. Bakunda kuwita salade sandwich cyangwa sandwich salade, niwo tugiye gutegura. Dufite umugati, dufite urunyanya cyangwa inyanya eshatu, dufite indimu, kokombure, igitunguru, dufite na black pepper. Turacyakomeza mu bikorwa byacu kuko nayo iraryoshya, na mayonnaise. Mayonnaise. Agapavuro nako ndakabona hariya, nako ni ngombwa. Poivron turayishyiramo. Ntabwo ari ngombwa cyane, ariko kuko nabyo ari turayishyiramo. None se agatunguru ni ibitunguru by'umutuku, ni umweru? Ndabona wowe ubifite byombi. Ibitunguru by'umutuku n'umweru ubundi birajyana, nibyo byiza kujyana. Okay. N'umunyu, ndabona umunyu. N'umunyu. Okay. Ni byiza. Yego. Tugiye gukata igitunguru, gikata gatoya, utuzeru. Kuburyo k'akazeru, kugira ngo kaze kujya neza mu mugati. Igitunguru duhita tugishyira ahantu ukwaho. Dukate urunyanya, narwo turarukata uruziga. Ni byiza ko umuntu abikata byose mu buryo bumwe. Yego, cyane ko ari umugati tugiye gushyiramo, uburyo bw'uruziga nibwo bwiza. Ariko hari n'ibindi. Nkubajije, iyo umuntu ari kwigira ku wundi, ibyo yamwigishije usanga ari byo akora kenshi, kugira ngo yenda avumbure bikazaza nyuma. Kugira ngo umuntu avumbure ibintu bishya, usanga ari uko nyine aba amenyereye ibyo bintu. Oya, ubundi mu guteka, iyo uri mu guteka ushobora kuvumbura, uranivumburira bigutunguye, iyo ari ibintu ukunze kandi ukoze cyane. Ese kuba uri gukuramo izo mbuto ni ngombwa? Imbuto ntabwo ari ngombwa cyane ko ziribwa. Uzikuramo kandi kugira ngo n'urunyanya rwawe rugire rugire forme nziza, ruse na neza. Muri salade kenshi iyo harimo imbuto umuntu abona bitaryoshye. Tugiye gukata kokombure, nayo turayikata uruziga nk'uko twakase kare inyanya n'ibitunguru. N'ibitunguru twakase uruziga. Yego. Natwo dukuramo imbuto. Kokombure nta kibazo. Imbuto zazo ziroroha. Yego, tugiye gukata agapavuro gakeya kandi gato kari bujye mu mugati, kugira ngo gafashe kuryoha. Hanyuma kanadekora, gasa neza, gatanga ibara ry'icyatsi. Uyu mugati ukimara kuwunyigisha, abantu bose nawuteguriye barawukunze. Turasubizaho rero, ubwo tugiye gushyiramo akadimu, tugashyireho umunyu. Kokombure iyo uyishyizemo umunyu ita amazi menshi, kuko yo ubwayo ifite amazi. Shyiramo gakeya. Umunyu rero uyifasha koroha kurusha kuyata. Nibyo byiza se. Kuko iyo uteguye ukayishyira ahantu kenshi usanga huzuye amazi, kandi ntabwo yose ariko aba akenewe. Ubwo harimo uburyo bubiri bwo kugabanya amazi, cyangwa se no gutuma inaryoha nanone, akunyu ubwo ngubwo. Yego. Uwo munyu wo uraryohesha ariko kandi ukagabanya n'ayo mazi yayo. Indimu ikaryohesha, ikoroshya, ikanahisha, kuko ibi bintu dufite ni bibisi. Indimu. Ibi dufite ni bibisi. Indimu ikora mu mwanya wa vinaigre, ariko ibigo dufite bibisi kandi bishya bishishijwe na vinaigre, iyo twayikoreye iyo yakora vinaigre yakora. Gusa ku bayikunda nanone, kuko hariho abantu badakunda vinaigre cyane. Hari abantu badakunda vinaigre mu buryo bwo kurinda ubuzima. Yego. Twagiye rero ubu akantu kacu kabonetse, umunyu, igitunguru, igitunguru nacyo turagiha aka kadimu. Akadimu tugiha akunyu. Akunyu ni ngombwa. Yego. Ibikoresho turi bukoreshe byacu rero ni ibi. Tugiye gukata umugati. Yego, tuwukate neza, tuwusige akamayoneze. Akamayoneze. Ni kuwusatura. Yego, umugati turawusatura kugira ngo tubone uko dushyiramo ibyo twateguye. Umugati twawukase, tugiye kubanza kuwusiga mayoneze. Tugiye kuwusiga mayoneze. Ugasigamo akamayoneze. Tumaze gushyiramo mayoneze, shyizemo urunyanya uko twarukase neza, kokombure, gakokombure, agatunguru, Ubu tubanjemo kokombure, dukurikijeho urunyanya, dukurikijeho igitunguru, na puwavuro. Agapavuro turacyashaka ya ka katsi kugira ngo kagaragaremo neza, ariko kandi nikanarika karyohe. Derise, uderesa uko wowe wumva ukunze, cya kindi ubona kigushimishije, ni ukuri n'ugiye kugifata nukibona nawe kiramushimisha, kuko wowe wabanze nawe ubwawe kukigirira icyizere. None se umugati nk'uyu, kugira ngo tugendere rimwe n'abakunzi bacu bareba uburyo uri gupanga, umuntu yawukoresha umugati nk'uyu, umuntu kugira ngo n'abakunzi bacu mu by'ukuri babe bazajya bawutegura, kuko ndabizi neza ko nanjye uburyo nkukunda, umuntu yawutegura ryari nka ryari, wakomeza ukaba uri gupanga wenda, cyangwa se uri no kubabwira uburyo uwo mugati. Iyo wiswe salade, ubundi uza mbere. Uza mbere. Uza mbere y'ibindi biryo. Bakunzi bacu rero turabashimiye ko mwashoboye kudukurikirana. Ku mugati n'agasalade, mureke mbumvire nubwo mbizi neza ko biryoshye, kugira ngo namwe aho muri mu rugo mwazajya mugapakingira umwana yo kurya umugati gusa ari ku ishuri, wenda ni mu bapakinga cyangwa se n'abana mu rugo mujye mubaha harimo n'agasalade. Harimo agatunguru n'utwo dusalade twose, umuntu ahita yumva biryoshye cyane. Naho ubutaha turi kumwe n'ibindi byose biganiro bikurikiyeho. Murakoze, turabakunda.